nongeye kubasuhuza mu kivandimwe wo muri hose mutwumvira. Niba uri kunyumva neza, ushobora kuba utarigeze wibaza iki kibazo, ariko reka njye nawe tukibaze. Ko bamwe bagira ubwanwa abandi bakaba basa n'ababutegereje cyangwa se n'ababutegereje ubutazabubona, iri tandukaniro rya buturuka kuki? Iyo nteruro nkubwiye haruguru ishobora kuba yatuma wumva neza ko hari abantu uyu munsi bahangayikijwe cyane n'uko badafite ubwanwa, nyamara mu gihe abo bita ko bameze kimwe bo babufite. Uzabyumva neza cyane nunyura ahantu hari umuntu, nk'urugero abe ari uw'igitsina gabo, hanyuma uwo muntu akaba nta bwanwa agira mu gihe ari kumwe n'ababufite cyangwa se n'ababuzanye. Mu magambo uzumva bamubwira niba ari ibiri ngombwa, uzumva uti wowe nturakora uri inkunguzi. N'andi menshi yasobanura neza ko kuba ateye gutyo bitamugaragaza nk'umuntu muzima. Ku bantu bamwe ubwanwa ni ikimenyetso simusiga cy'uko bafite igikuriro, dore ko bitanadushimisha cyane kuba twabaho tugaragara nk'abana iteka. Abana ntacyo baba bashoboye, uretse n'ibyo hari aho batemerewe kugera n'ibyo batemerewe. Iryo zina rero umwana abana tukaryihuza cyane. Njye wumva kuri mikrofone nitwa Samuel Mugisha, ninge tujye kubana mu kiganiro menye byinshi cy'uyu munsi. Muri iki kiganiro mureke tuvuge ku ibanga ryihishe inyuma yo kumera ubwanwa mbere cyangwa se nyuma. Mureke turebere hamwe ngo igitsina gabo kijya kumera ubwanwa cyangwa se kijya kugera aho kiheba kikagera aho kibyibwa amagambo ashengura imitima yacyo kuko kuba nta bwanwa gifite byagenze gute. Ubundi se ubwanwa buturuka he, bumaze iki, nibihe bishobora gutuma ubwanwa butamera ngo bukure? Bwa nyuma na nyuma ndababwira icyo wakora ngo umere ubwanwa mu gihe cyose wabubuze. Bahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nongeye kubifuriza kwisanga mu kiganiro cy'uyu munsi neza cyane. Muvuduko ubwanwa bukuraho akenshi ugenwa n'imiterere y'umuntu cyangwa se ibimugize. Uzabyumva kenshi abasobanukiwe neza ibijyanye n'ubumenyi bugezweho cyangwa se siyanse babivuga cyane. Ni ibyitwa genes cyangwa se gene aho ni mu Gifaransa. Buri rusatsi rwose ku mubiri wacu ubwo n'ubwanwa burimo, rwisanga rugomba kunyura inzira zirimo gukura rukagera igihe rugahagarara rukongera rugakura kugeza igihe ruzarekera gukura burundu. Hari nabwo twisanga nta musatsi tukimera. Ibi ni byo abenshi twita uruhara ubusanzwe. Ibi bizakubaho cyane uko uzagenda ukura cyangwa se usaza. Ubwanwa mu gukura kwabwo bugenzurwa n'umusemburo cyangwa se enzyme yitwa 5 alpha reductase. Uyu musemburo wifashishije undi musemburo uboneka mu bantu b'igitsina gabo witwa testosterone. Uyu nguyu niwo ufasha abantu b'igitsina gabo, niwo ufasha abantu b'igitsina gabo kugira mu bugimbi bakagira ibimenyetso nk'ijwi riremereye, amatuza, aha n'ubwanwa nako ntabwibagiwe. Mu kwifashisha uyu musemburo rero alpha reductase, uhinduramo undi musemburo witwa dihydrotestosterone DHT. DHT kuri uyu musemburo niho byose bibera. DHT ihita igendeka ikubita kuri receptor cyangwa se utuntu dusa n'udushinzwe kwakira amakuru mu mubiri. Tuba twibereye ku cyitwa hair follicle. Hair follicle ni nk'agafuka kaba gateretsemo buri musatsi twisangana ku mubiri wacu n'ubwanwa burimo. Buri musatsi ubundi ugira hair follicle yawo. Gusa nanone nubwo bimeze gutyo, kuba umuntu yaba afite testosterone nyinshi cyangwa se wa musemburo ubanza guhindurwamo DHT ijya gukangura udusa n'udufuka tuba duteretsemo umusatsi cyangwa se buri rusatsi ngo urukure, kuba wagira umusemburo mwinshi ni testosterone ntabwo biba bisobanuye ko ugomba kugira ubwanwa bwinshi. Uburyo ubwanwa bukuramo byose bigenzurwa n'ukuntu twa dusa n'udufuka twitwa hair follicles imisatsi biteretsemo, bigenwa n'ukuntu utwo dufuka twihuta mu gutanga igisubizo mu gihe cyose imisemburo yikubita kuri receptor cyangwa se nyakiramakuru zatwo. None ibanga rero ryaba riherereye hehe? Bamwe babuze ubwanwa, babuze iki? Ababufite bo ibanga ryaba riri hehe? Twifashishije amakuru dusanga ku rubuga rwa internet rwitwa healthline.com. Ni urubuga ruba kuri internet, nawe genda wisomere. Kuri uru rubuga bavuga neza ko hari uburyo kamere umuntu yakoresha akabasha kuba yamira ubwanwa mu gihe yabubuze. Muri izo nzira cyangwa se muri ubwo buryo nako tutarabuvugaho, reka tubanze twibaze ubundi ubwanwa gutinda kwabwo gukura cyangwa se kububura byaba bituruka kuki? Bimwe mu bintu bishobora kwibasira imikurire y'ubwanwa, haba mu kwihuta gukura kwabwo cyangwa se mu mubyimba wabwo cyangwa se ibyo bita bed thickness. Muri ibyo bintu hazamo imiterere y'umuntu cyangwa se genetike. Niba mu muryango w'iwanyu haba papa wawe cyangwa se basekuru banyu,
niba baragowe no kugira ubwanwa ndetse kuzana ubwanwa kwabo akaba ari inkuru babarirwaga mu binyamakuru. Icyo kibazo nawe ushobora kuba utari umunyamahirwe wo kuba wagicika, uretse ko hari na zimwe muri condition cyangwa se imimerere ishobora kwibasira imiterere y'umuntu, nk'iyakwibasira twa dusa n'udufuka imisatsi yacu biteretsemo. Utungutu iyo twangiritse bibashobora kuviramo umubiri ikibazo cyo kuba wa musembura wa testosterone uherwaho kugira ngo umusatsi ukure ukaba wagabanuka. Ni ikibazo kizwi ku izina rya hypogonadisme. Ikindi kintu gishobora kwibasira umusatsi cyangwa se ubwanwa muri rusange bukaba butakura neza ni umuhangayiko cyangwa se stress. Igitwa kotizoro bituruka ku guhangayika bishobora gutera umusatsi guhagarara gukura ndetse bikaba byagira ingaruka ku musatsi wawe muri rusange, ni ku buryo bw'imikurire aho ngaho. Reka dukomoze ku ngingo yo kwita ku ruhu. Byaba ari ikibazo gikomeye cyane kuba umuntu yakwifuza ubwanwa bwiza nyamara atita ku ruhu rwe, cyane cyane urwo mu maso. Nabakoreye ikiganiro ku buryo wakwita ku ruhu rwo mu maso, murebe ikiganiro cyangwa se murebe iki kiganiro kugeza ku musozo, ndabashyiriraho icyo kiganiro mu kirebe nacyo. Nyamara nubwo buri bwoko bw'uruhu bukenera ibyihariye bitewe n'uko ruteye, uruhu rworohereye kandi rusigwa bimwe mu bifite intungamubiri zihagije z'uruhu, ayo ni amavuta mbabwira. Uru nguru ruzabara neza cyane inkuru yo kugira ubwanwa bwiza cyane kurusha uruhu rwumagaye kandi rutitwaho. Mwite ku mpu zanyu. Reka noneho tuvuge kuri bya bintu kamere ushobora gukorera iwawe cyangwa se kwikorera bikaba byagufasha kuzana ubwanwa bwihuse kandi bwiza. Uyu munsi hari zimwe mu ntungamubiri cyangwa se vitamine zizwiho gutuma imisatsi yahagaze gukura bitewe n'impamvu zitandukanye ikanguka ikabasha kongera gukura neza. Zimwe muri izo vitamine cyangwa se zimwe muri izo vitamine zirimo nka vitamine D. Vitamine D izwiho gukora aka kazi neza cyane. Vitamine D izwiho kuba ishobora gutuma receptors za bya bice biba biteyemo umusatsi cyangwa se buri rusatsi. Ibyo bice namwe murabyivuka ni bimwe bimeze nk'udufuka. Vitamine D rero ngo yabitumizo receptors cyangwa se inyakiramakuru z'ibyo bice zongera gukora neza zikaba zakongera gutanga umusatsi nk'uko bikwiye. Bimwe mu biribwa bisangwamo vitamine D nyinshi ni nk'amafi, amagi, amwe mu mata aba yongewemo ibihingwa n'ibindi nk'ibyo. Izindi vitamine zishobora gufasha mu kugira umusatsi mwiza cyangwa se ubwanwa bwiza zirimo vitamine B. Vitamine B iyi ngiyi bavuga ko wayisanga mu migati ikozwe mu binyampeke muri rusange, mu bijyanye n'amata byose ndetse no mu bunyobwa. Ariko nanone mu byo ukora byose cyangwa se mu byo urya byose ntukibagirwe vitamine B12. Iyi nayo isangwa mu nyama no mu mafi. Reka noneho tuvuge ku myitozo ngororamubiri. Gusa mbere y'uko dukomoza kuri ibi, turabizi abenshi mu gitsina gabo dukora siporo n'abatazikora barazikunda cyangwa se bakaba bagira igitekerezo cyo kuzikora kenshi. Nyamara nanone ninaturaje igice cya mbere cy'iki kiganiro tubararikiye kuzakurikirana igice cya kabiri cyacyo. Reka ntimuzacikwe na Samuel Mugisha niwe mwari kumwe kuri mikrofone naho ubutaha.